abanyarwanda abanyarwanda kazi yetu girageza tububa abanyakuri twifunze cyo bita ishyari cyangwa se dushaka ni ishyari urwango mu bintu umuntu atera imbere ubyishimire umuntu nagira icyo cyaze umufashe kuko twese tuba ku Rwanda mbo iyi dosiye nari naranze kuyivuga kubera ibintu byinshi ko byamfashe ku mutima ibi bya The Ben kumwe ba telefone ibi byapanzwe igihe kirekire uyu mugabo witwa Exi Dre yampamagaye ndi mu gihugu cya Tanzania ambwira ko mfite idini nagiye gushutinga yo muziko nkora ibintu bya shoti muvi bya komedi sinamwitaba biranga hanyuma bimaze kwanga na anyandikira mesaje arambwira ati rero wowe ikintu uri bunkorere nitaba tuvugane ntabwo byari gukunda vraiment kuko ntabwo byari gukunda kubera ubushobozi bw'iki bwa balance cyangwa se amayinite ngeze mu Rwanda namuhamagaye mu jama amaze kumuhamagara ndamubwira ni se ntiyabonye warambuze ntimufitiye deal ndavuga nti okay nimufitiye deal nanjye ahubwo ndashaka nguhe deal ungurishe le channel yanjye yitwa Time Receivable Time Receivable navuze ni njyewe ndashaka gukorera video Tanzania niho mbona zihemba cyane kubera ko bafite ama ads sawa ziduhure muniga yari kumpamagara nari nagiye kwa muvandimwe super manager Kabeza ngezeyo umujama baramamagaye mbira super ndavuga ni super man edira kama magaze baramambwira ati nuka njivugana n'injegera ndavuga ni man ngiye ngumva kumva injegera ibisambo indaya abapfakazi bose ngiye ndabumva nta kibazo sawa hanyuma umuniga yaravuye ku indangamuntu avuca kujya anzanira irangamuntu na pirimi ndavuga ati ibi bintu ko bi amafoto kadasa man iti ndavuga ati byari byakira ibindi n'ibyo ni ndavuga ni tugushe ku ntego sasa rero dire ni iyi tidiri ni yo kwiba telefone ya The Ben ndabumubwira ni yabandi kumbwira ngo miliyoni eshanu ndabubwira ni urama mangahe ati ndaguhe eshatu ngiye ndatwara ebyiri ndabubwira ni siko utwaye amafaranga make kandi uzanye ebyiri tewe ibyo nta kibazo ngiye mpani ntaribi kabisa kandi uza abakuze ni hanyuma ubwo muri iki gitaramo cya The Ben njye namugeraho gute wa mugabo we namugeraho gute ibyo bindekere njye nzabyikora cyo nzaguha telefone wowe wirukanke wasubira Tanzania njyewe nzasigara i Burundi ngirane ndwana ndwana no kwica iperereza kuri njyewe ndavuga ni oye ndavuga ni mani ayo miliyoni eshatu njyewe yategesha ivatiri njya mu mujyi ayo ngayo niyo mahisha iwanjye niba uri umudamu uguhaye akazi ugiye urakubita nka miliyoni byibura nka senkani kuko n'ubu ushobora bwambukiranya imipaka papa bazakwica ibyo njye ntago ngo imyaka ngezemo ntago ariyo kwandavura miliyoni eshatu ayo ndayarenza cyane sibyo ukuri rero mujye mureka tuvuge ukuri nta mpamvu nari nacecetse cyane ariko n'imana yo mu ijoro imbabarire nafashe ku idarapo ryari mvugishije ukuri dore niho mvuye dore ibi